Niba wararebye video y'ubushize nakweretse uburyo wakorera amafaranga muri no application. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uko wabikuza ya mafaranga yawe wakoreye ndetse kandi byoroshye. Guys, ikintu bigusaba ni ukureba step zose ndibuze gukora muri video kugira ngo hatazi yuza gucurika cyangwa se ugasanga ubikoze mu buryo bwawe amafaranga yawe nta kugezeho ukaba warahombye cyangwa se ukaba wararuhiye ubusa. Kandi nawe niba uri mushya kuri no video ntugire ikibazo kuko ndakwereka uko wabikuza amafaranga nibirangira mite nkwereka uko wayakorera ku bantu bashya. Guys, kadutangiye kugira ngo video yacu itaba ndende. Gusa niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri no muyoboro wa online 250 kanda subscribe, like yo ndakeka wamaze kwikora. Ubundi link yo kwiyandikisha iri muri comment, uraza kubona harimo link y'ubururu uyikandeho, ni application ndetse link ya kabiri ni ya WhatsApp channel aho uzajya ubonera amakuru yose. Guys, ikintu cya mbere uri bukore ni ukwinjira muri no application yawe ya Solana cyangwa se Solana Fish. Guys, ikintu cya mbere uri bukore ni ukwinjira muri application yawe, ubundi ukabanza ukareba ko hano hejuru hari amafaranga wakoreye cyangwa se hari amapoint wakoreye. Numara kwinjiramo urahita uza hano kuri withdraw. Aha kuri withdraw numara kuhakanda urahita uza hano handitse ngo withdraw. Numara gukanda kuri withdraw uraza guhita ubona Binance. Mbibutsa ko ino application ikorana na Binance gusa niyo wallet yonyine bikorana. Urahita ukanda hano kuri Binance, then numara kuhakanda uri kubona hano ahantu turi bushyire address. Gusa address hano batubwiye uburyo iteye, ni address ya Solana Peak ariko ari BEP20. Turahita tujya muri Binance yacu nk'ibisanzwe tujye gushakamo address. Guys, mu gihe Binance tarafunguka andika ijambo muri comment ngo thank you cyangwa se ndahari kugira ngo tubashe kubona ko muri active cyangwa se tubashe kubona support yanyu. Kandi niba utarakora subscribe iki nicyo gihe ngo uyikore, ubundi nkwereke ukuntu bavana address muri Binance bayijyana mu yindi platform. Ubwo no ku zindi platform zose ni kuzajya uza ukabigenza. Ikintu hano ukora urahita uza hano handitse ngo asset cyangwa se hano kuri asset cyangwa hano kuri add found. Nukanda kuri add found barahita bakugeza mu macoin menshi cyangwa se bakugeze mu ma cryptocurrency menshi, ubundi wowe uraza guhitamo iryo uri bukoreshe. Yes, turategereza. Yes, hano turahita dukanda kuri on chain deposit. Ahangaha handitse ngo on chain deposit. Nitumara gukanda ahantu handitse ngo on chain deposit turaza gutegereza bahite batugeza hano hameze gutya. Gusa twebwe ikoini tugiye gukoresha twabonye ko ryitwa Solana Peak. Gusa hano ntago turi kuribona, ahubwo turahita tuza hano hejuru muri search. Nituza hano muri search twandikemo Solana Peak, turandikamo SOL. Nitwandikamo SOL uri kubona ni rino coin baduhaye bwa mbere cyangwa se ni no cryptocurrency baduhaye bwa mbere. Turahita tuyikandaho, then tumara kuyikandaho duhite dukanda hano kuri BEP20 cyangwa se BSC nkuko babitubwiyemo hariya. Tuhakande ubundi uze uhita ukanda kuri kano kantu ube uyikopiye, then numara kuyikopiya uhite usubira inyuma muri ya application yacu, uze hano kuri address ukande ugumishemo, uhita ukanda paste. Numara gukanda paste uhita ukanda request payout. Guys, nkuko mubibona biracyari muri processing, biraterwa na network ufite. Gusa ngiye barambwiye ngo your withdraw has been requested successful. Ubwo tugiye gutegereza iminota mikeya, ubundi nitubona SMS tuhita tubibereka abakurikiyeho no guhita tureba uburyo wakoreramo ano mafaranga tubikuje. Guys, nkuko mubibona duhise tubona aka SMS hano hejuru katwereka ko ya mafaranga duhise tuyakira. Uri kubona kano ka SMS hejuru nakatwereka ko ya mafaranga deposit duhise tuyabona, ndetse no muri Gmail uri kubona ko duhise tubona SMS ivuga ko hari amafaranga tubikuje ndetse yabaye successful. Guys, katurebe ukuntu bakorera amafaranga ubundi nawe uhita utangira gukorera amafaranga muri no application
ndetse guys uramutse ushatse kutwandikira waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0782703466. Guys, niba aribwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro wa online 250 kanda subscribe, like yo ndakeka wamaze kuyikora, ubundi no muri comment wandikemo ijambo ngo dukomeze, ubundi video itangiye nta kibazo. Guys, nk'ibisanzwe rero urakanda kuri iyo link uri kubona muri comment. Link ya mbere niyo application, ni ya application. Link ya kabiri ni ya website yacu cyangwa se ni ya WhatsApp channel yacu duhuriramo tukabasha kuba twabahereza amakuru ku gihe. Guys, numara kwestara iyo application wanyuze kuri link naguhaye muri comment, uraza gutangira bonus y'amasorona Sorona Peak 500. Iyi Sorona Peak irahenze ku rwego utakumva kuko Sorona Peak imwe igura amadolari 85. Guys, nugera hano kuri no dashboard uraza guhita ubona hano hantu handitse ngo Google sign in, uraza kuhakanda, then numara kuhakanda baraza guhita bakugeza muri email za zose ufite, ubundi uhitemo email imwe. Numara guhitamo email imwe baraza guhita bakugeza kuri dashboard imeze gutya. Iyi dashboard rero nureba hano hejuru uraza gusanga hari amasorona Peak badutangije cyangwa se hari bonus baduhaye. Hari hejuru baduhaye bonus y'amasorona Peak 500. Aya masorona Peak ntago ari make. Ikintu tugiye kubanza gukora cya mbere rero, ubwo ngubwo urebe video ntihagire akantu na kamwe kagucika, kuko ubu buryo tugiyeho cyangwa se izi step zigiyeho nizo uzajya ukoreramo amafaranga ndetse kandi bitagoye. Ibaze kuba wakina game imara iminota 9, nyuma y'iminota 9 ukagaruka ukongera ugakina ukabona amafaranga yawe. Turahita tuza hano handitse ngo crime, nidukanda crime. Yes, ndikubona hano babanje kutujyana kuri Binance, gusa reka tubanze dukore ibyihuta. Turahita tuza hano, yes, turahita tuza hano kambanze mindure ibara wenda kisemo icyatsi. Yes, turahita tuza hano kuri play a game. Nituza hano kuri play game turaza gutegereza. Uri kubona bahise baduhereza udutebo tumeze gutya. Izi game rero kuzikina ziroroha. Iyi ni game ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane, iya gatanu, iya gatandatu. Ibaze ko izi game zose 6 uzikina uziripitinga. Game urayikina ikamara iminota 9, after nyuma y'iminota 9 ugatugaruka ukongera ugakina game. Reka dukine game ya mbere ubundi turebe ukuntu bikorwa. Uraza ukayikandaho. Guys, ikintu tugiye gukora ni ukumatchinga cyangwa se ni uguhuza. Ukavuga ati wenda iyi Sorona Peak irahura n'iyi Bitcoin n'iyi Ethereum ukunguko. Guys, nkuko mubizi ibi bintu rero bisaba kuba ubizi. Sorona Peak nta muntu utayizi, ari nayo turi gukoresha. Dore niyi, izi zirahura, Bitcoin zirahura. Ukuntu babikora ukanda ukagumishaho ugahita wimura ukajyana hirya ku izina ryayo. Ubundi hano hirya hasigaye kamwe nawe uhita ugahuza. Uri kubona bahise bavuga ngo collect your reward. Ahangaha collect your reward ndaza guhita nkanda collect. Ninkanda collect uraza guhita gato bamayemo ads. Gusa izi ad uzajya uzihanganira ntago zimara igihe. Gusa izi ad baguhereza ntihakagire ikintu uzikoresha cyangwa se ntukirwe uzitaho umwanya. Uzajya uzireba nizirangira uzikuremo nk'ibisanzwe. Guys, mu gihe dutegereje ko ino ad ivamo, niba ukirimo kureba no video andika ijambo muri comment ngo ndahari, cyangwa se uhite ukanda subscribe kugira ngo izindi update z'ukuntu tuzabikuza, ukuntu amafaranga tuzayavana kuri Binance tugeraho, ibindi byose bitazagucika. Nkuko mubibona iriya game ya mbere turayirangije. Tugiye guhita tujya kuri no game ya kabiri. Yes, tugiye guhita tujya kuri no game ya kabiri. Nitumara kuza kuri game ya kabiri nayo ni uguhuza amadoge cyangwa se abantu batazi ibintu by'amacoin mugende mundeberaho. Pep ni iri coin, ibi birahura gutya. Doge ni ingiyi. Yes, Shiba I think ndakeka ari ingiyi ndetse bikaba bimeze gutya. Ikintu tugiye gukora ni ukubihuza. Pep irajya hano, yes, Doge ijye hano ukunguku. Yes, uri kubona game of. Turahita dukanda ngo collect your reward. Uri kubona ni game zoroshye ndetse kandi zitagoye, zitamara igihe, ntabwo ari nka za zindi zose uzi. Ubwo turategereza ino ads ivemo. Abantu bibaza ngo izi website uzungukira. Iyi ads uri kureba ni indi website iba yayikoze ikayihereza ino website ngo iyamamaze. Ukunguku turi kuyireba turi kwinjiriza iyi website turi gukoreraho amafaranga, ariko natwe turi kwinjiza.
ubwo ababisobanukiwe neza baraza kutubwira muri comment. Gusa uramutse ugize ikibazo cyangwa ugakenera inyunganizi kuri online business yawe, ushobora kutwandikira kuri 0782 70 34 66. Guys, tugiye gukomeza rero n'izi game, gusa ndi kubona zaza kuba nyinshi. Izi game zose ushobora kuzikina ndetse kandi ukabikuza byoroshye. Tumaze gukina iyi n'iyi tugiye kuyikina ndetse n'iyi. Kadukine iyi ngiyi y'imodoka, turebe abantu bazi kumacinga cyangwa se abantu basobanukiwe ibi bintu. Kari nta muntu utazi ko ari imodoka, ndetse igare, ndetse ubu bukaba ubwato, iyi ngiyi ikaba indege. Ubwo niko tugiye kubihuza. Kari turahita tuyizana hano, yes. Ubwato I think ndabyishe, yes. Igare, ubwato ndetse n'indege, yes. Uri kubona hano tugiye gukanda claim your reward again, batugaruriremo ya ads. Uri kubona ariko noneho bahinduye ads. Guys, izi website rero cyangwa se izi application nta gucika intege, kuko tuba turi gukorera amafaranga y'ubuntu, ntago agomba kwihuta nk'amafaranga yadusabye igishoro. Gusa ngewe kugira ngo video itaza kuba ndende, ngiye gusubira inyuma ho gato mbashe kuba nabereka ibindi muzajya mukora bikabasha kubinjiriza amafaranga menshi. Guys, biba byiza iyo urebye video ukayisoza, kuko tuba turi bwerekane uburyo bwinshi bwo gukoreramo amafaranga. Ubwo iyo urebye video ntuyisoze usanga utakaje nk'amafaranga. Nuza hano hejuru ukareba amasoro na pick ufiteho, urasanga hiyongereye kuri ya yandi 500. Ahangaha hari giveaway. Giveaway bagenda bayihereza umuntu buri weekend. Iyi giveaway nayo hari igihe ugira amahirwe akaba ari wowe bayihereza. Gusa uyu munsi ndi kubona ntayihari. Ahangaha hari treasure hunt cyase, yes. N'ahangaha naho ushobora kuhakorera amacoin. Ubwo ku bantu bazi gucukumbura naho ushobora guhita ujyaho. Ahangaha rero hari na daily bonus cyangwa se crime daily check-in. Uraza hano ku munsi wa mbere rero, uri kubona twe timazemo umunsi umwe. Ndaza hano nkahita nkanda crime, yes. Nkahita nkanda yes, ndategereza bamereze ads. Gusa nyine izi ads ujye uzireba gusa, ntugahite playinga zino game cyase ngo uhite ujya muri zino business. Uri kubona ino business yo ni nka mining, ni ugukora muri tableau cyane, ariko izi ngizi mujye muzirengagiza, ahubwo mukore izo naberetse. Guys, kadukomeze video yacu, gusa muraza kwihangana. Iyi video nyikoze ntayiteguye cyane, gusa nagira ngo abantu badukurikira babashe nabo kubona uburyo bakorera amafaranga nta gishoro, kuko hari abantu benshi bari kuza bakabasha kuba bababeshya bakabereka business zisaba igishoro kandi ziri bumara igihe gito zigata zifunga.